Abatubuzi mwabaye ute? Ayo mafaranga yazane, nta mwana utunga amafaranga. Zana ayo mafaranga, nta mwana utunga amafaranga. Makuru yawe sha? Ni meza. Ko wagira ngo uragakire sha? Ndikoda. Ni imirire myiza. Reka kurya ntabwo ari ukurya cyane sha. Sha bishoboka kugira umururumba? Oya, byo birashoboka. Ko wagira ngo uri umukire se sha? Ko wagira se ngo ufite amafaranga sha? Ndayafite nyine, ese kubona ndi umuntu ugize. Ufite na phone nini se? Ndayifite. Reka mbwire Satani. Ko wagira ngo uri umukire mwana. Reka mbwire. Njye nakubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho biha imbaraga. Ariko oya, none se sha, kandi icyo gifone wasanga ari ariko none se kunyerereza bingana nko kwica igihe cyane. Oya se. None se baho dana amafaranga yose ufite. Yava ndakwica no kwibara. Abatubuzi mwabaye. Amafaranga yazane, nta mwana utunga amafaranga. Amafaranga afite bro. Zana ayo mafaranga, nta mwana utunga amafaranga. Amafaranga afite. Je no yo. Imbunda. Zana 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 zana. Bite bite. Nayandi. Zana zana. Nayandi. Zana zana. God have mercy upon us. Kagwagwo. Niyo mfite gusa. Oya zana zana andi. Zana andi. Nayandi. Zana andi. Mfite. Noneho yes. Cyane yawe. Ubu rero kari kazi yuko kayandiye. Ntacyo ariko aha harimo agakombe. Rega kuba muri ino si bica. Ubwo rero waruzi yuko wayandya. Erega ishati yanjye nayo ihita ibigaragaza. Ndi umusirikari we. Ese umeze deja. Kandi sha wasanga phone yawe ari iPhone.